recuperation yagenze neza kurusha ariko nanone ntago narangiza ntavuze ko Rayon Sports nanone muri iyi minsi urabona ko ni ikipe imeze neza bari gukina neza bari ni ikipe nziza ikomeye yaduhaye akazi uyu munsi ndumva ari cyo cyane navuga cyatumye dutsindwa coach mu defensive ya Marcel ni umwe mu defensive bagaragaje ko ari beza mu ntangiriro za championa ariko iyo akenshi amazi maze kwinjiza igitego hari ukuntu afite amashyushyu yo kujya gukina imipira yose ukajya gukina muri sector zose z'ikibuga nibyo wamutumye cyangwa abayipanze akazi oya ni ibintu twumvikanaho kubera ko iyo agiye hari uyu bita Rasta abafite intuzo yo kumusigarira mu mwanya gusa nuko wenda yatakaje umupira imbere y'izamu bagahita badutsinda igitego ashaka kugenda nibaza ko hakubundi ni ibintu tuba twumvikanye iyo agiye uriya mu numero 6 wacu abagomba guhita musigarira mu mwanya niko dukina kora umukinnyi wenda ugiriye iyo karite yo kuba yagiye gukinira imbere ubona hari tariki kizagera wenda dushuje umugenzi akaba yazagakina muri yakusa hanyuma umugabo Marcel akaba yakina hagati cyangwa akaba yamuntu creative hagati mu kibuga oya kubera ko atuma defense yacu igira stabilite gusa nanone nawe ni umuntu ikipe itsinzwe kubyihanganira biramugora ugasanga rimwe na rimwe atangiye kugenda imbere kandi bitari ngombwa atari yabona ko na nimero 6 yasubiye inyuma nibaza ko ni ikintu umuntu agomba kumukaruma ko n'umuntu ukina buri gihe wumva ashaka gutsinda ku buryo badutsinze igitego bisa nk'aho mu mutwe atakaje concentration akagenda uko yishakiye ariko n'umukinnyi mwiza tuzageraho ariko nibaza ko tugomba gushaka ahubwo abandi bataka bo kuza gutsinda baza gufasha Onesme aho kugira ngo tumuvane inyuma kubera ko byari byose agerageza gustabiliza defense yacu tubwire kuri Romeo bite bya Romeo akora kuvuga ko yagiye muri test muri Maroc oya yarakinye match ushize ya Etincelles yarakinye kandi yakinye neza ahundi uyu munsi sinifuje kumubanzamo ariko Romeo arahari yarakinye kandi baza ko byagenze neza ketse nimba yaratubeshye ariko mu kwezi kwa mbere nta gihindutse azagenda urumva rero nsa nkaho ntakimufite niyo mpamvu ngomba gukoresha abo nsa nkaho mfite ariko muri iyi minsi byari bitangiye kuza twari dutangiye gutsinda ngira ngo imikino nk'itanu dukinnye twari tumaze gutsinda itatu tunganyije ine umwe dutsinzwe uyu ku match ya Etincelles twatsinze ibitego bitatu byari bitangiye kuza navuga ko gusa wenda twahuye n'ikipe nziza ya Rayon Sports kubera ko iyo ufite abantu bakuru nka ba Ruvumbu nk'abandi iyo wataka Rayon Sports kwataka kwayo birayohera kandi ni ikipe ifite na defense ikomeye pe ifite na defense ikomeye gupfa kwibonamo intago igitego ntago byoroshye twagerageje ibishoboka byose rero mbo byanze umupira nuko ariko ngiye ku bwanjye ndabona hariho progression kuva uko twatangiye nuko naho tugeze ubu ngubu ariko mutoza arabajya basesengura bakavuga yuko amakipe yo mu ntara kuza gukinira Kigali noneho ari mu masaha y'ijoro ku itara bikunda kubagora yaba arimwe muri factory yaba yatumye umunsi amanota atatu ataboneka ku ruhande rwanyu aya ntago ariyo mpamvu kubera ko tugomba kumenyera ko nose Kiyovu ntitwakiniye hano Kiyovu twakiniye hano kandi hari amatara kandi twakinnye neza rero ntago wavuga gutyo gusa ngiye ikintu mbona cyatugoye niriya fatigue twari dufite ko Rayon Sports yari ifite amasaha 48 ya recuperation twebwe urumva twakinnye ku cyumweru bo bakinnye ku wa gatanu nibaza ko biriya nabyo byatumye abakinnyi baza gukina batameze neza bafitemo ka fatigue murakoze